Ntawakibagirwa igitaramo cy'amateka uyu The Ben yakoze muri PK Arena ku itariki ya mbere Mutarama 2025, hari kuwa gatatu ku Bunani. Igitaramo cyaranzwe n'udushya twinshi tugiye dutandukanye. Uyu munsi The Ben rwose yavuze icyamuteye kureba mu gitaramo cyiwe, ko ari umwana rwose yabonye arimo arira kubera urukundo yari afite uno musore Mugisha Benjamin wamamaye muri muzika nyarwanda nka The Ben. Gusa uyu The Ben k'uyu munsi yakiriye uyu mwana mu rugo rwiwe. Reka turebe byari byifashe gute, ku buryo uyu The Ben ubwo yazaga mu itangazamakuru yabonye amarira uyu mwana yari afite rwose ubwo yari ari mu gitaramo, nawe ubwiwe bikamutera kurira. Nawe rero tugiye kubana mu ikiganiro, reka ngusabe ukanda subscribe kuri YouTube channel kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi by'ibyamamare bigiye bitandukanye, haba mu myidagaduro, politike, hose tuzajya tugerayo tubagezeho amakuru agezweho hirya no hino ku isi. The Ben yakiriye mu rugo umwana uri mu bafana be bari bitabiriye igitaramo aherutse gukora muri PK Arena kuwa mbere rwose Mutarama 2025, akagaragara asuka amarira bikomeye kubera urukundo akunda uyu muhanzi. Nyuma y'igitaramo The Ben yasangije abamukurikira amashusho y'uyu mwana muto wari mu bafana be wananiwe kwihangana agasuka amarira imbere y'urubaga rw'abantu rwose ndetse n'imbere y'uyu muhanzi. Amakuru dukesha igihe ndetse n'igihe gikesha uyu musore The Ben ubwo yazaga mu itangazamakuru, igihe ifite nuko nyuma y'igitaramo umubyeyi w'uyu mwana rwose yifuje ko uyu mwana yahura n'uyu muhanzi The Ben, ndetse ibi ngibi ubwo uyu mubyeyi yabyifuzaga yanyuze mu basanzwe bafasha uyu muhanzi The Ben bamuba hafi. Nk'uko mubizi rwose uyu mubyeyi yarabifashishije, biba ngombwa yuko yabasaba yuko uyu mwana yahura n'uyu Mugisha Benjamin. Ababyeyi biwe rwose baramwemereye, biba ngombwa yuko baza guhura. Gusa ubwo bahuraga rwose ni ibintu byagenze neza kubera yuko uyu mwana yahawe ibikoresho bimwe na bimwe by'ishuri, abihabwa n'uyu musore Mugisha Benjamin mwakunze muri benshi muri muzika nyarwanda wigaruriye imitima ya benshi. Ku mugoroba wo ku ya karindwi Mutarama 2025 nibwo The Ben yakiriye mu rugo uyu mwana, uretse kuganira n'ababyeyi be anamuha impano y'ibikoresho by'ishuri. Mu kiganiro n'igihe The Ben yavuze ko yakozwe ku mutima n'uyu mwana, ahubwo amubonye mu mashusho y'igitaramo atangarirwa rwose n'uyu mwana, ndetse nawe yari yifuje ko bahura. Buri umwe wese yari yabyifuje nk'uko uyu mwana yari yabyifuje, n'ababyeyi be baramushyigikira na The Ben ku ruhande rwe yari yabyifuje.